Harima bigenera guca bugufi aririmba indirimbo zishimye wankomereje umutima ucitse intege wumvise gusenga kw'ijwi ryanjye nukuru umutima wanjye urabyemeza wera ni wowe. Iki gitero cya kabiri cya gikunda kumfasha hari igihe umuntu asenga Imana agasenga akinginga Imana, ariko iyi Imana imweretse ibyo yasengeye, Imana imusubirije ibyo yasengeye, arongera akavuga nukuru umutima wanjye urabyemeza wera ni wowe wankomereje umutima ucitse intege wumvise gusenga kw'ijwi ryanjye nukuru umutima wanjye urabyemeza wera ni wowe. Zaburi nshya. Umunsi mwibuka n'uwo nakwemereyeho wabereye umucunguzi yemwe izina ryawe n'ishime singize Yesu wanyogeje ibyaha anyigishe inzira ye ngo nsenge nshime nezerwe singize Yesu wanyogeje ibyaha anyigishe inzira ye ngo nsenge nshime nezerwe singize Yesu wanyogeje ibyaha najyaga ndongotana mu by'isi no mu ngeso mbi garutse ko noneho sinzongera kuzimira singize Yesu wanyogeje ibyaha wanyigishe inzira ye ngo nsenge nshime nezerwe singize Yesu wanyogeje ibyaha n'ibyamutwaye umwanya muremure wabashe kurekura ubwiza yarafite yatewe n'urukundo yadukunze bari gupfa nibyo byamuteye ribimbabazi ntibyamutwaye umwanya muremure wabashe kurekura ubwiza yarafite yatewe n'urukundo twe yadukunze bari gupfa nibyo byamuteye kutugi
y'Ikaruvari tuzahora turirimba indirimbo z'Ikaruvari. Oh, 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 oh. Ako kuririmba ubanza biryoha tujye tuvugisha kuri kurya n'Imana ibikunda ahubwo bifite ukuntu biryoha. Wahereye kuririmba ivuga ngo umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemereye, wamwemeye ryari, wamwemeye gute? Niby'igikundiro cyinshi ni n'ibyishimwe njye navukiye mu rugo rwa Gikristo. Nkura rero ntozwa inzira yo guko kuba mu kuba imbere y'Imana. Dukura tujya muri record de dimanche, dukura tujya gusenga. Ubuzima rero bwanjye bwa buri munsi nishimwe nshimira Imana, ntago nagize menya kujya hanze y'Imana. Ubwo rero sinamenya ngo byagenze gute ko nabatijwe mfite imyaka 12 niwo munsi nakiriho Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye. Mbihamisha amazi nk'uko byari biri, ariko Kristo namwakiriye kera, ntabwo numva nzi igihe namwakiriye kuko nakuze ari uwo muronko mwukuriramo. Turashima Imana yuko twavukiye. Iyo ndirimbo na Sharmari hano yatagufasha kuyiririmba, umwana wese aririmbye muri Code de Dimanche yabasha kuyiririmba, niyo tugiye kuririmba. Turashima Imana yuko twavukiye, ku ngoma y'Umwami Yesu nyir'imbabazi. Iyo tuvuka ku ngoma ya Satani, none tuwakwiyebe. Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, kuko yatwitangiye. Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, kuko yatwitangiye. Dukunde Yesu, dukunda turi bato, yaturemesheje ijambo ryayo ryonyine. Yaduhaye n'ababyeyi badukunda, baturerani neza. Yesu Mwami, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, kuko yatwitangiye. None baba badutapfunira itabi, amajosi n'amaboko byuzuye imigi. Yose Umwami Yesu yabidukuyeho, none turamahoro. Ongera ugasubiremo. None baba badutapfunira itabi, amajosi n'amaboko byuzuye imigi. Yose Umwami Yesu yabidukuyeho, none turamahoro. Yesu Mwami, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, kuko yatwitangiye. Yesu Mwami, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, Yesu tumukunde cyane, kuko yatwitangiye. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, fitindirimbi bihumbi. Ntarindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, fitindirimbi bihumbi.
honarindi jambo shaka kuvuga usiji digushima mbese ni mani meze ngimana yacu yoyo nyine nibasa kutwumva yo yakoze ibyo twayisabye byose nibisigaye izabikora mubwira abandi by'ijuru ibyururutse imitima muvuge ko bahiriwe muvuge ubundi buzima abafite imvune mubasindagize duhungire ku ibendera ribasha kuturengera iye hari ubuzima hari ubuzima hari ubuzima iyo iye muri we hari ubuzima oh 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 hari ubuzima ye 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 hari ubuzima iyo rere mumaranisha imibabaro kubwira nibi byanditswe kuko mu gicuku cya nyuma aribwo twe tuzayega ririmbe za ndirimbo zihumure nyuma y'ibihe n'ibicu hari ubundi buzima iye hari ubuzima oh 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 hari ubuzima ye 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 hari ubuzima iyo muri we ye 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 hari ubuzima muri Yesu hari ubuzima oh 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 hari ubuzima ihorere umva iki kintu oh ibihe byangezeho bintera kwiheba nareba imbere yanjye nkabona umwijima niko kugira ubwoba ndataka cyane ni mwami ko wambwiye ko utazansiganje nyine begurihe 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 ngeraho nshobewe ncitse intege niko kumva ijwi ryiwe mbwira riti uru rugendo rwawe ni njye warutangije ni nanjye uzarusohoza amahoro ngeraho nshobewe ncitse intege niko kumva ijwi ryiwe mbwira riti uru rugendo rwawe ni njye warutangije ni nanjye uzarusohoza amahoro nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo n'ukuri nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba yo nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba ndaguhetse ku mugongo nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba nguhetse ku mugongo wanjye yeye nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba nguhetse ku mugongo wanjye ntacyo uzaba Imana ishimwe cyane hanyuma noneho ndashaka kukubaza watangiye ibintu byo kuririmba ryari byazanywe n'iki nkomoka mu muryango nakwitwa abaririmbyi mu rugo ni Rusizi mu karere ka Rusizi ku gicumbi cy'umwuka wera no ku itorero rya ADEPR muri rusange yego hanyuma nakuze nkura rero mama ari umudiyakoni ariko naririmba muri korali hanyuma Bibiliya ivuga ngo utoze umwana inzira yo gukuriramo utoze umwana inzira azarinda asaza akigenderamo nuko rero sister niwe wabanje gukurikira mama muri korali kuko twarimbanaga muri korali imwe hanyuma igihe cyo kugura ingoma bagura drum njyewe nari nsanzwe niyumvamo gucuranga kurenza umubateri kurenza uko naririmba hanyuma rero aho naje kubibonera
muri secondaire ndangiza troncome nagiye superieri mu gushima imana kuko nakundaga gushima imana still none nkunda gushima imana kuko yikoze ikintu mu buzima bwanje ndashima noneho rero ndiho ndaririmba ndiho ndashima imana abantu bambonamo ikintu ngiye bwanje ntari nizi ahita ambwira ati wow uririmba neza ndavuga ati okay nibyo nabyo narinzi numva nshimiye imana mu mutima kuko icyo kintu igikoze muri nge uwo mwaka bita bantura no kuba DJ Oshitimo birangira nyine guhera uwo munsi muri superior kuko niho icyo kintu kimeze nkaho cyakuze muri ngewe ariko gukurira nyine imbere y'umuntu uririmba uko aririmbye twabazanye abantu basenga mu cyumba cy'amasengesho tujye ku rusengero turirimbe muri Chorale de Dimanche nuko rero ubundi ubwo wari usanzwe wicurangira ingoma yego nisanzwe ndumva batele ni y'uruhura icurangira pardon ni ingoma y'uruhura icurangira ni drums nge mwavutse inzira zaraharu ntabwo muzi ku Rwanda n'umurishyo ni ingoma y'uko wigeze uririmba indirimbo zawe ku giti cyawe ukazandika ukanaziririmba yes narazanditse ndazifite zihari zanditse gusa imwe ni iri hanze yego imwe ni iri hanze ariko indi nayo ni vuba aha muri ku kwezi kwa gatandatu kuri gutangira indirajya hanze kuko yamaze kurangira ubu turi guteganya kwikorera video yego tugwakanye noneho turi imbere kuri zawe nk'ebyiri biragoye turaririmba imwe kuko yako izindi zari zajya hanze ntabwo ushaka kuzisohora hari igihe bahitanaga kuzijyana muri studio sikarara zisotse harije ibyo nabyo ariko yari ariko atukanda akakubwonye mubanze uririmba Mwami Yesu mwana w'intama ni wowe wenyine niringiye uri umugabo urinda ijambo wavuze ukarisoza sinzakuvaho Mwami Yesu mwana w'intama ni wowe wenyine niringiye uri umugabo urinda ijambo wavuze ukarisoza sinzakuvaho nzaguhanga amaso ntegereze nizeye cyo wavuganye nanjye nzaguhanga amaso ntegereze nizeye cyo wavuganye nanjye igihe byari bikomeye wa mbere y'ubwisho mwami uri intambwe zanjye amajya n'amaza igihe byari bikomeye wowe wa mbere y'ubwisho mwami urinda intambwe zanjye amajya n'amaza nzaguhanga amaso ntegereze nizeye cyo wavuganye nanjye nzaguhanga amaso ntegereze nizeye
cyo wavuganye nanjye naho hanyuma waje gucuranga gitari ute ko numvishe duru mu byo ko bidahura wabihuje uti gitari yo ntabwo nukuyikunda kwera gukurira muri ko gukurira imbere ya korali bunabacuranga no gukunda umuziki muri rusange ikindi gitari ifite ukuntu yihariye kuko iragufasha kubana n'Imana kurushaho Mumbuye Imana mumbuya vera mumbuye wa musozi mwiza oni wa vera bane gerereje gukora umukoro taru wanjye nabyo no gutsindwa oya mame mporeshe cyo wamamagariye dore njimbere yawe ngunkoreshe cyo shaka icyo wangambiriye Bere narabo Ucho ya vuze Zodera na ya mgiye Kukwe manataru munu Wiveshe Kukwe vuze viraba Yateje kabiga komera Ifite jambo rya nyuma kuri njye Ho, nifite jambo rya nyuma kuri wowe Nubwo ku isi hari biteye ubwo ku isi wuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege n'umwijima utuma tutareba Imbere yo tujya Nubwo bimeze bityo nzi neza Ikimana yamvuzeho Kuko ari nta jambo Imana ivuga Maze ngo rihere Nzogera kucyo yavuze Nzogera naho yambwiye Imana atari umuntu wibeshye kuko ivuze biraba yategeka bigakomera ifite ijambo rya nyuma kuri njye turagushimye ko waduhamagaye twebwe abanyimbaraga nkeya ukadukomeza rwose turakomeye izina ryawe rishirwe hejuru hanyuma turagushimiye kuko awaduhamagaye mu magana menshi y'abanyabyaha udushyira ku isi mwami utuzana mu murimo wawe ntago byari ku bushake bwacu ahubwo byari imbabazi zawe hanyuma ikindi watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo abe ikiraro kiguhuza wowe n'umuntu wari umaze kwitandukanya nawe kugira ngo Kristo uwo nguwo umwizeye uwo nguwo abashe guhabwa kubaho abe umwana mu rugo hari abantu basubiye inyuma hari abantu bamaze mwami gukamuka babona ko ibihe Imana yabataye babona ko nta nzira babona ko nta byiringiro by'ubuzima reka bongere bakomezwe nuko Kristo yabapfiriye Imana yaremye ijuru n'isi iyo ngiyo ari yo bakorera bongere gusubizwamo ibyiringiro kuko iyakoze ibyo abana b'abantu batari gukora iyo ngiyo ibasha no kubarengera ibasha no gukura abantu muri Egiputa mwambi abantu benshi barananiwe abantu benshi barananiwe rumva umuntu avuga ngo ibisinejejwe nabyo wampa imbaraga nabivamo mwami abo bantu bakureyo bagaruza ineza yawe nabo bamenye ubuntu bwawe habwe icyubahiro kuri Imana ishoboye byose
uri imana yaremye umuntu ikarema isi ifite impamvu abo bantu nabo bazane bakurishe y'amaboko akomeye nkayo wakurishije mwami ubwoko bwawe muri Egiputa igihe abisiraheli batakaga barataka ngo umanurwa mwami no kuza kumenya uko babaye hanyuma natwe turatatse kugira ngo mwami uhembure imitima y'abantu bari basubiye inyuma uhembure imitima y'abantu mwami batari bakuzi uhembure imitima y'abantu bari basubijwe inyuma n'ibihe bari gucamo turagushime kuko uri Imana yumva gusenga kandi ubasha gukora cyane ibiruta ibyo twibwira n'ibyo dutekereza reka izina ryawe rishyirwe hejuru muri twebwe cyubahiro cyawe kiganze mwisi kuko nta yindi Imana ihwanye nawe ureka ibyo ushaka n'ibyo ushima ibyo byose biduhaye n'abakwizera ni mu izina ryawe Kristo urakoze amen.